Muramushiti zageze ku rubuga rwa YouTube abasanzwe bankurikira namwe mukingurikira mbahaye ikaze. Video y'uyu munsi abankurikira kuri Facebook nabasabye kunyandikira ibibazo mushaka kumenyaho. Ni benshi muri mwe munkurikira kandi abashimira cyane urukundo munyereka abakanze kuri subscribe mukurikira video zanjye mugakomentinga kubona ibyo nerekana kuri channel yanjye mubikunda kandi mukavuga ko bibafasha. Video y'uyu munsi rero mbere yuko gitangira video y'ubushize abatarayireba mu mbabare musubira inyuma gato navuze ku burwayi bwa demensi n'uburwayi abantu benshi cyane abantu bakuze bakunze kurwara abantu benshi tukajya ngo nibisazi bamwe bakagira ngo barabaroze mu mbabarire iyo video muyirebe muyisange n'inshuti imiryango abavandimwe kuko ni benshi batayizi kandi irahari ariko ubumenyi bwayo muri Afrika ni buke cyane ni benshi batabuvuga batanabuzi n'abatindiye reka mbibwire kuko abenshi muri mwe nubwo munkurikira ntago munzi hari agapapuro mfite hano k'ibibazo mwasabye bamwe mwashoboye kwandika ibyo nabasubiza hano mukeneye kumenya mubyandike kuri comments nzabasubiza muri video ikurikira. Amazina yanjye nige Kadombabazi nkaba ndi umunyarwandakazi navukiye Nyarugenge niho nakuriye niho mama ba niho nyogokuru aba niho umuryango wanjye munini uba ariko nize muri Uganda ni nkaho naho ari mu rugo nubwo nta mwene wacu wahabaye cyangwa umuryango wanjye ninjye nyine wahabaye. Ubu ntuye muri Swede maze imyaka 13 n'igice mfite nationalité y'Ubunyarwanda n'Ubuswedoise no kuvuga ko ndi umetise. Famille yawe ndi imfura mu bakobwa batatu ariko umwe yaratashye tariki 9 z'ukwa 4 umwaka wa 2017 Imana imuhiruko ndashira ari mama ninjye njyenyine mu muryango uri hano i Burayi mama murumuna wanjye n'abandi mu muryango bari mu Rwanda. Kado akora akahe kazi? Ubu ndikoresha fasha abantu bashaka guta ibiro cyangwa bashaka kwiyongera ibiro cyangwa kugira ubuzima bwiza bisanzwe. Mfite imishinga ashaka gukora muzaba muyimenya kuko muri umuryango wanjye ntacyo nzabahisha ariko kubera ikibazo cya corona byarahagaze ariko Imana niduha ubuzima ibintu byose bizagenda bikomeze nkuko mbyifuza n'Imana ibimfashijemo. Hobbies ibyo nkunda nkiri muto nakundaga gusohoka cyane ariko ubu maze kubigabanya nubwo bikinkundira cyane buretse ko naho ndi atari ibintu bishoboka cyane ariko aho mboneye occasion ndasohoka cyane iyo ndi mu Rwanda cyangwa nagiye muri Uganda muri make yo nagiye muri Afrika kuko ari igihe njya no muri Kenya ariko hano akenshi bari kumwe n'umwana wanjye cyangwa mu nshuti zanjye akenshi mba nibereye mu rugo sinzi niba ari ugukura ariko no gukura birimwo uko ugenda ukura niko ibintu bigenda bihinduka. Mu bintu ntashobora kuzaca cyangwa kuzahindura nahiye mu karenge nkunda gutembera mu buzima Imana ishoboje isi yose nayizenguruka. Nkunda filime nkunda ntago nkunda ibintu bimbabaza ntago nkunda filime za action cyangwa zirimo kwicana nkunda filime nkunda amakomedi. Ubu maze iminsi ndeba amakomedi cyane mu Rwanda Papa Sava comedy style Nyakso ndumva ari izo nkunda kureba filime z'urukundo cyangwa drama filime zose zitarimo ibintu byo kwicana. Imiziki ndavanga ariko akenshi numva indirimbo nyarwanda numva R&B zimwe za kera abaririmbyi ba kera izi nshyashya ni gake nzumva. Nkunda gospel music indirimbo z'Imana zaba iz'abakatolike zaba iz'abarokore kuri nge Imana ni Imana. Ikindi nkunda ibintu byerekeranye na maquillage byo kwita ku ruhu kwisuka ibintu byo kwiyitaho muri make ndabikunda.
Kado usenga muri idini. Ndi umukatolike, nubwo hano nta kiliziya katolike ihari cyangwa irahari, ariko mbona akenshi ari abatayilandi n'abafilipino bayijyamo cyane, n'ibyo bavuga byinshi simbyumva. Ariko ndi umukatolike, navutse ndi umukatolike, nzapfa ndi umukatolike, nemera Imana. Idini iryo ari ryo ryose ndaryemera. Kuri nge idini si ryo rijyana umuntu mu ijuru uretse ibikorwa bye. Kado akunda ibiryo ki? Kubanzi nkunda ibijumba, nkunda ibigori, nkunda igitoki, imboga nkunda ibishyimbo, nkakunda ubunyobwa n'amafi gake. Inyama ndazikunda ariko si cyane, bishobokeye n'inyama nazivaho burundu, ariko kubera ukuntu nkunda brochette n'abanzi ninza mu Rwanda, brochette nicyo kintu nkunda cyane. Inzoga ndazinywa ariko si cyane, cyane nk'uko nabivuze, hari ibintu bigenda bihinduka uko umuntu agenda akura. Umubiri wanjye ntugishoboye inzoga nyinshi, cyeke iyo ndi muri vacances numva ntacyo bintwaye, kuko n'ubundi mba ndi muri vacances nta responsibility mba mfite. Ariko ubusanzwe nkunda gin tonic cyangwa vin ku biryo, cyangwa ikirahure kimwe bibiri birahagije. Iyo ndi mu Rwanda Mitsingi gahuza miryango. So Banyarwanda ninza brochette na Mitsingi, ikijumba n'ibigori. Ibigori ndi umuntu ukunda ibigori ku buryo no mu muhanda mbihagaritsa nkagenda mbirya, niyo yaba ari muri Kigali, aho ndi hose, aho muye n'umuntu byikoreye, byaba bikomeye byaba byoroshye, byaba ari bifite umwanda, ibyo simbireba. Ikigori kuri nge ni ikigori, inzoka tuvugana nazo nyuma. Kado yanga iki? Kado ndi umuntu ufite umutima mwiza, kubanzi abamaze guhura nanjye. Ndi umuntu ugira urwenya, ndi umuntu ukunda kuganira. Hari abenshi bamaze kumbaza ati ko tubona atari wowe kuri video, sinzi nanjye ukuntu bigenda kuri video. Ndi serieuse cyane, nanjye ari ndeba sinibone ko sinzi nimba ari kamera, ariko ubusanzwe si uko mvuga. Abamaze kubona video zanjye ahari batananzi bazi ko ndi umuntu uhora urakaye cyangwa ukaze, ariko sinkaze, ariko sinkunda umuntu uvogera. Uko nseka ni nako ndakara, ariko simbika inzika ku mutima. Ufite ikibazo nanjye ni byiza ko kimbwira tukakirangiza, ubushiti bugakomeza, cyangwa niyo butakomeza duhure ntitube nk'abanzi. Unsuhuze nkusubize, utansuhuje nibyo, ariko nta rwango nta nzika ngira ku mutima. Imana izanayimbabarire. Ikindi nanga abantu biyemera, waba mwiza, waba ufite amafaranga, waba muremure, waba umukire, ibyo ni ibyawe bikureba. Ubyibikire ku mutima, ntawe bifasha. Nimba bigufasha ni byiza, ariko ni ibyawe, nta n'umuntu ubyitayeho. Umuntu nta kintu kintera umujinya nko kuba wicaye mu bantu umuntu akivugaho ibyiza, akivugaho ibigwi. Ibyo muri bintu bintera umujinya. Nanga umuntu uhohotera undi. Ndi wa muntu sinkunda kurwana, umunwa wo kuva nyiri muto baranawunkubitiye, ariko sinjya nceceka ahari ukuri. Naba nkuzi naba nakuzi, mbonye uhohoterwa mba nasimbutse, mba mari, nkoresha umunwa. So ariko n'amaboko nayakoresha ari ngombwa, nuko kurwana ntacyo bitanga. Ariko nanga umuntu uhohotera undi, nanga umuntu uvuga undi nabi. Nta muntu wiremye, nta muntu w'umukene wabishatse, si n'uburwayi, si n'ikimwaro. Nawe ukusa kose, uko umeze kose, isi ni gatebe gatoki. Uko umuntu ameze uyu munsi siko ejo azamera. Imana irazamura ikanamanura. Uwo yamanuye ishaka kumuzamura, nawe yazamuye
ishobora kumanura. Nizere ko cyane cyane muri ibi by'icyorezo cya corona twese twizemo isomo, utarahigiye ntazapfa yize mu buzima, kuko twabonye ukuntu ibintu bihinduka. Uwari ufite akazi ko mu biro amenaho amazi abantu bacuruza inyanya ku muhanda, abenshi baragataye. Wa muntu w'inyanya ubuzima buracyakomeza, kandi kuri we ni ubusanzwe, nta cyahindutse kuko n'ubundi nibwo yari arimo. So twicishe bugufi, iki cyorezo cyaje nk'isomo kutwereka ko twese tureshya tungana imbere y'Imana. Waba minisitiri, waba perezida, waba umukire, waba umukene, waba iki, nta muntu udashobora kukirwara, nta muntu kitahagarikije ubuzima, nta muntu kitahinduye ubuzima. Nubwo iki cyorezo ari kibi, ariko hamwe ndagishima kuko cyaje kutwigisha. Iyo utarimo gukora uba uri hehe? Nkuko nabivuze, ubu nsigaye nkorera mu rugo. Iyo nafite ibintu ndimo gukorera kuri interineti, mba ndi muri siporo. Nkunda siporo cyane cyane cyane, cyangwa ndimo kureba filime, cyangwa ndimo kureba amakomedi nkuko nabibabwiye, cyangwa ndimo kureba imiziki, gukora isuku, cyangwa ndi kumwe n'umwana wanjye, cyangwa n'inshuti zanjye. Iki kibazo cya nyuma cyabajijwe na benshi: watangiye ute YouTube? Ni iki cyiza cya social media, Facebook, Instagram, YouTube? Ushobora no kuyirekomende, ushobora kubwiriza umuntu kubijyamo. Okay, ntangirane n'ukuntu natangiye YouTube. Mu bisanzwe mu buzima bwanjye nkunda ibintu byo kwita ku ruhu, nkakunda makiyaje, nkakunda siporo. Umbajije ikintu cyangwa mbonye ikintu ari cyiza kinkorera, nyivuga nk'uwishyuwe gukora publicité yacyo. Mbona ko kubibwira umwe cyangwa gukora mvuga mbwira uyu n'uyu n'uyu, ibyiza nuko nabibwira abantu bose muri rusange. Nicyo cyatumye mfungura ichannel nsangire namwe ibinkorera, ari kuri makiyaje, ari kuri po, cyane cyane kuri siporo, kuko ni benshi bashaka kuzikora ariko bibaza ko gukora siporo bigusaba kujya muri gym. Niyo mpamvu siporo zanjye zose mbereka hano, uretse nk'ebyiri cyangwa 3, inyinshi nizo mu rugo zitagusaba igikoresho na kimwe. Inama nagira umuntu ushaka gutangira YouTube, Facebook, social media: icyambere cyo, ibintu bya social media si ibintu byoroshye. Udafite umutima ukomeye byirinde, kuko harimo kunyuzura, harimo abantu bafite umutima mubi bazakubwira amagambo akubabaza, hakabamo n'abantu b'amashyari. Muri make, mbere yuko utangira izi social media zose, ufite umutima ukomeye, wiyemeje kwirengagiza ibintu bibi abantu bakubwira cyangwa bakwandikira, kuko guterana amagambo ntacyo bivuze, guhangana nabo ntacyo bivuze, kandi udafite umutima ukomeye bishobora no kurwaza mu mutwe, cyangwa bigatuma wiyanga, cyangwa bigatuma ujya muri depression. Ikindi nababwira, ibintu byose mubona muri Facebook, ibintu byose mubona muri Instagram, ntabwo ari byo. Uko mbona nsa gutya siko nsa buri munsi. Iyi ni perike, izi ni makiyaje, ibi byose mbikuyeho ntabwo ari uko nsa. So nturugenda ukareba umuntu kuri Facebook cyangwa kuri Instagram uko asa ngo wiyange ngo kuki wowe udasa kuriya. Izo ni platform, ni imbuga dushyiraho ibihe bito cyane, cyangwa amasaha make cyane.
umuntu yumva yikunze cyangwa asa neza, ariko mu buzima busanzwe nta muntu uhora asa neza, nta muntu uhora wambaye neza, kereka abadafite akazi cyangwa uri sire queen cyangwa udafite n'ibindi bintu ukora, ariko nta muntu usa nk'uko mubibona. Cyane cyane mwa bakobwa mwe mukiri bato, ntimugende ngo mwigane ibintu biri kuri Facebook, kuri Instagram. Siko bari abantu basa, siko bari abantu bateye, noneho hasigaye haraje no kwisiga abantu bakagira ibibuno. So ntibizatume ugenda ukiba cyangwa amafaranga yawe yose ugakora uyamarira mu kwambara no gusa neza, cyangwa ukajya kurana n'abagabo kugira ngo use nk'abari abantu babonye. Ntabwo ari byo bira byose. Noneho n'amafoto, telefone haro photo editing, amafoto turayahindura, amabara tukayahindura, taye ukayihindura, icyo ushaka cyose udashaka ku ifoto ukagihindura. So ntimugende ngo murebe aya social media ibintu biriho ngo mugire niko abantu basa. Siko bose basa. Ni amafoto, ni kamera nziza, n'ama apps yo kweditinga. Aho uri hose, uko usa wese uri mwiza, kandi agira umuntu ukoza mu mutwe ngakwite mubi. Nturebe mugenzi wawe ngatume usa nkaho uri mubi. Twese turi beza, twese twaremwe mu ishusho ry'Imana, kandi Imana simbi. Iki nababwira nimba uri kuri izi social media, Facebook, Instagram n'izindi, nihagira umuntu ukwandikira nabi aho kugira ngo muterane amagambo, uhita umubloke. Kuko guterana amagambo usanga mwese muhora muri ibyo ngibyo, ugahora utekereza icyo umusubiza n'atekereza icyo gusubiza, byose ntacyo bitanga. Kuko akenshi umuntu uvuga nabi, akenshi umuntu unyuzura undi, si wowe kibazo, ni we kibazo. Abantu benshi iyo batameze neza bumva ko nta wundi muntu wamera neza. So aho kugira ngo uterane n'umuntu n'amagambo, mubloke ukomeze ubuzima bwawe. Ikindi ni gute wafungura YouTube. Icyambere cyo ugomba kumenya icyo ushaka kuvuga, icyo ushaka kwikoraho, n'iki ushaka gusangiza n'abantu ku rubuga rwawe. Inama nabagira, ntuzafungure YouTube ngo urimo gushaka amafaranga. Mu mutwe niwe wishyiramo ngo ugiye gutangira YouTube kubera amafaranga, urabutakaje umwanya. Nge nayitangiye nka hobby, ndayikunda, nkunda gusangiza. Niyo ndi njyenyine cyangwa nafite ibyo nkora, aho kugira ngo ngire irungu mpita mfata kamera yanjye, mpita mfata telefone yanjye. Ni telefone ndimo gukoresha. Abashaka kumenya icyo nkoresha gufilma ni telefone yanjye. Mpita mfata telefone yanjye nkakora video. Sinshaka gutakaza amafaranga ngo ndagura amakamera. It's a hobby. Cyeka mubimfashijemo ikazagera kure, aho ngaho nshobora kuyongera nkashyiramo ibikoresho n'ingufu. Ariko muri aka kanya simbihemberwa, mbikora kubera ko nshaka gusangiza namwe. Nuyikora ari amafaranga kuri ushaka, uzarwara umutwe. Kuko kugira ngo YouTube byarahindutse, kugira ngo ugire itange no kwishyura udufaranga duke, ugomba kugira abasubscribers 1000. So ni ibintu bigoye, ni ibintu bifata igihe no kumva gusa. Nta kindi kintu ugomba gukora, ugomba gora updatinga. Hani igihe ubura ibyo uri bukore, cyangwa gora ureba aho basubscribers bawe bageze, gora ureba amakomantere n'ibintu byose nk'izindi social media ubikora kubera abantu, uba wibabaza witesha n'igihe.
so niba ushaka gutangira YouTube channel mushaka kunyandikira nkababwira ukuntu uyitangira, ariko inama nabagira ntuyitangire mu mutwe uzi ko ari ugushaka gukorera amafaranga. Nizere ko iyi video ibafashije. Abafite ibibazo ntabasubije, ibi nibyo bambajije, mushobora kubyandika kuri comments nkazabibasubiza. Mugire umugoroba mwiza, naho ubutaha. Bisous.